Iyi manuka yabaye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu ubwo yarigeze Nyamweru mu muhanda wa Shyorongi mu makorosi yaho yerekeza mu murenge wa Ruri ho mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda ngaho yagonzwe n'ikamyo yamanukaga yari ifite ibirango byo mu gihugu cya Tanzania umushoferi wari utwaye taxi minibisi yari ifite plaque RA 621E agahita atakariza ubuzima abandi batari bake bagakomereka dore ko mu bantu 18 bari bari muri iyi minibisi babiri bonyine aribo batagize icyo baberamo umwe mu bari bahagurutse muri gare ya Nyabugogo yerekeje muri uyu murenge wari uri waganiriye natwe umvuko yabidutangarije banyita ndayishimiye azari nawe wari uri muri iyi modoka ngiye nanyeremo eskwari kamya twitambitse ko twari mu mukono wacu kakumva mega tu turi kureba inyuma kandi twe turi kuzamuka wari gwicaye nko ku ntebe yakangaye banza ushiri impu umuntu atubwire nimba we ntaho wumvuribwe naho ndarigwa siko araho nakomeretse ku maguru wari wicaye ku ntebe yakangaye y'inyuma bamwe mu baturage batabaye bavuga ko muri iyi mihanda hadahwema kubera impanuka icyo bavuga ko abashoferi hano ni batwara imodoka nini bakagombye kureka uburangare cyangwa se bakajya basuzumisha ibinyabiziga byabo mu rwego rwo kwirinda impanuka nk'izi imodoka ubundi yerekezaga ruguru za Ruri noneho igiye kudepasa ubwo ngubwo ibigiye guca ku yindi ikomeje ihita ikomeza nyine igenda gutyo hari abapfuye bagera muri batandatu yarakorwa nuko abashoferi bajya bagenda bitonze nsanze imaze kuba ariko yatewe n'ikamyo ngo yamanukaga idepasiriza mu ikona ikubita tagisi yazamukaga ihita yongera irikaragira aho yari iturutse ubwo rero icyatumye impanuka zigabanuka nk'abashoferi bakoresha uyu muhanda ari ugukoresha ubwitonzi wenda bakajya bagenda gakeye mbona nta kindi cyazigabanye ubwitonzi wenda ku bashoferi abandi bakomeretse cyane umushoferi niwe nabonye wahise apfa umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Irere Irene yashimangiye iby'iyi mpanuka kuko umushoferi wari utwaye iyi kamyo yahise anatabwa muri yombi ni impanuka yabereye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kanyinya mu kagari ka Nyamweru yabaye mu masaha 8:40 ni ikamyo ya ifite plaque za Tanzania yavaga Musanze z'i Kigali yahuye na minibus yazamukaga ibi Kigali igana Musanze itwaye abagenzi 17 n'umushoferi yageze rero aho ngaho tuvuze umushoferi w'ikamyo agonga iyo minibus hanyuma umushoferi ahita yitaba Imana bamwe mu bagenzi barakomereka kugeza ubu ngubu ukurikije ibyo abaganga bavuga amaze gukomereka hakomeretse cyane 4 abandi 11 bakomeretse ku buryo bworoheje babiri bo bashoboye kurokoka iyo mpanuka urebye neza uburyo yakozwemo biragaragara yuko umushoferi w'ikamyo ya yoboye nabi ikinyabiziga yaratwaye ntiyegera inkombe y'iburyo bw'umuhanda bituma rero agongana n'iyo minibus umushoferi watakaje ubuzima yitwa Majyambere Silam yavutse mu 54 umushoferi utwaye ikamyo twamufashe yagejejwe mu nzego z'ubutabera birumvikana ikamyo yo iraparitse ese ku bijyanye n'ubwiyongere bw'impanuka bukomeje kwiyongera ndetse bukanahitana ubuzima bw'abaturage ibi byo polisi yabigiye kubikoraho iki dore ko mu gihe cy'icyumweru kimwe impanuka zirenze imwe zimaze guhitana ubuzima bw'abantu barenga babiri umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda arakomeza impanuka zo mibare wenda ntabwo naje nyitwaje nta na research cyangwa se ubushakashatsi nakoze kugira ngo tube twavuga yuko muri iminsi ariho amakamyo arimo agonga cyane ariko icyumvikana cyo muri iminsi ibiri ishize hari amakamyo amaze kugonga bivuga yuko mu by'ukuri
hari impamvu zishobora kuba zibitera zitewe wenda n'umunaniro cyangwa se na n'ibinyabiziga ubwabyo bidafite ubuziranenge cyangwa bifite ibindi bibazo biri mekanike bityo rero twe nka polisi icyo dukora ni ugukomeza gukangurira abantu cyane cyane ibinyabiziga byabo kubijyana mu kigo kireba ubuzima bwabyo ariko kandi n'abashoferi ubwabo tubakangurira yuko bitonda bakayobora ibinyabiziga byabo uko bikwiye bitewe naho bari nk'aha ngaha biragaragara yuko ahantu hari amakorosi bityo rero iyo ugeze mu makorosi nk'aya ngaya Shyorongi nturinganize umuvuduko ntubashe gukontrola ayo makorosi nyine kugira ngo utagira ibyo uhungabanya cyangwa se ubuzima bw'abantu uhungabanya bari muri uwo muhanda numva bitera ikibazo gikomeye ubwo twavaga muri aya makorosi ya Nyamweru muri Shyorongi uyu mushoferi watakarije ubuzima muri iyi mpanuka yari amaze gutwarwa n'imodoka ya polisi mu buruhukiro bw'ibitaro bya polisi Kacyiru mu gihe indembe zari zikomeje kwitabwaho n'abaganga BTN TV mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi iri amatora niyo mwa yabahuruje mwese 600 nibyo yishyuzwa nuwanyi shyuzwa ukomeza bayamusonera ahubwo ico kigarasha yari yatangaje cyamuhaye miliyoni 30 kazanga akaba arimo arasaba Perezida Paul Kagame kazishyura niba ari cyomoro niba ari anje Kagame niba ari umwuzukuru wa Perezida Paul Kagame ntabwo tubizi u Rwanda rukeneye rufite abaturage bakeneye amazi harahamaze ataragera harahumurira utaragera ntago wari kubitandukanya n'ibirori by'umuntu ukomeye nubwo ntacyo kunywa habe n'amazi y'umugezi yahagaragaye kuko byitabiriwe n'abantu batari bake harimo ubuyobozi bw'umurenge wa Kinyinya ndetse n'ubuyobozi bw'aka kagari n'abayobozi mu nzego z'ibanze abaturage baturutse imihanda yose ndetse n'abanyamakuru baje gushengerera ku isaha 4:25 nibwo Apotre Mutabazi ari kumwe n'umunyamategeko we babashije kuhasesekara Mutabazi abanza gusuhuza uwamukodeshaga agikubita amaso itangazamakuru niko guhita kimirana Celeste wari waramukodesheje iyi nzu yamusabye gukingura ino nyubako hatabanje kwicwa urugi mu ijwi rye amusubiza ati nari kwa muganga nje kumwereka aha ni naho yahise afumyamo akizwa n'amaguru yajyaga yita Apotre yajyaga yita Apotre kuko oya ntabwo mwemera nka Apotre kandi bitangaza ejo yakoresheje press conference mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu avuga yuko iden rya Kinyinya ngo arizi ariko ikibazo gye mfite ni kimwe yasabye nyakwa president wa Republika ko yamwishyura ubudeni deni afite ni gute Mutabazi avuze ko ari umunyepolitike ushobora kwambura abaturage uwo munyepolitike aba ari umunyepolitike wo mu kiye gihugu umunyepolitike uvuga ko yemera president Paul Kagame agashyira na pink mu mutwe pak Paul Kagame akaba ari umwambuzi ari bihemu iyo bihemu iba hehe uwo muntu njya kuba bihemu ntabwo tubyumva neza ariko sinibaza umuntu wakishyura miliyoni 2 akambura 1,330 murakoze cyane ibi byatumye tuvugana n'umunyamategeko wa Mutabazi mu ijwi rye atubwira icyo yiteguye gukora kuri kino kibazo turabashimiye nitwa Maitre Joseph Twagirayezu kandi umunyamategeko mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda nkanonganira abantu cyangwa nabahagararira icyo rero yifuje nuko tugomba kuganira ikibazo muri rusange tukareba uburyo cyakemurwa n'umuturage yakingurirwa ariko nkuko ntajya mbica ku ruhande nk'umunyamategeko warifuza ko inzu ye yafungurwa hatari itangazamakuru kuko Mutabazi yari yamaze gukura make karenye ndetse n'imfunguzo yongeye kuzijyana ibi nibyo byatumye urugi hifashishwa inyundo bararwica Mwanza mwere kumwe mwiteje kwa hindi. Mwujari bjaanze nuko sigo ufunguzo. Nuko yifuza ko hatagira kamera ubuzima bwe bwite yari arimo. Yuko bigoranye.
Ubwo twifuza ko ubu ngiye kwinjiramo n'ubuyobozi turebe ko nta kintu ngira ngo umunyamabanga ashinzwe ko yabivuze ko atazacuruja adahari kugira ngo atavuga ko harimo miliyoni akayibishyuza kandi yabuze na 420 twemera bishyuye. Eh, none nkavuga ngo ubu ngo ngiyewe niyo yaza akavuga ko yari irimo yampaye uburenganzira nanjye tuzabiburana. Icyo tugiye kurara ni tujyanye n'ubuyobozi. Ubuya ture ko nta kintu cye ubuyobozi butumba mutwariye nk'umuntu hari ko nta kintu abuze noneho ibijyanye ni n'icyo yindi yifuje kandi nange wakwifuza n'umuntu wese nuko ibijyanye no kuryama uko yogeraga biva privé yiwe nubwo mu buryo bw'ibanga rikomeye aya mashusho twaje kuyafata ahi no nzu hagaragayemo matora bigaragara ko ishaje yegetse ku rukuta na radio ya Ampli yumvaga n'imyenda irimo amakote menshi n'amashati n'imiguru itanu y'inkweto nibasimwe nyuma yo kubarura ibyari biri muri iyi nzu byaje gupakirwa mu modoka y'umunyamategeko wa Mutabazi aho twaganiriye na Celeste wari warakodesheje Mutabazi mu ijwi rye ashimira itangazamakuru ryabashije gushyira habona akarengane yakorewe na Apotre Mutabazi namwe mbashimire ku buvugizi mwabashije gukora nk'itangazamakuru hanyuma umuhanga yaravuze ngo aho umupira urengeye mu kibuga naho urengurirwa papi najya ngo nkushimire ko wakoze ubuvugizi bwiza n'abandi bafite ikibazo nk'iki cyanjye uzajya ubaba hafi kubera ko ngiyewe ndatabawe ariko hari n'abandi bari mu kaga baje n'aha ngaha kuvuga ngo bo barashobewe ena nuko ugenda bashiye kuvuga Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinyinya havuga uzigasharire yaboneyeho kugira inama ba nyiramazu kugira ngo hirindwe ibibazo nk'ibi. Icya mbere ni uko ba nyiramazu mbere y'uko umuntu atanga inzu abanza kujya agira amasezerano n'uwo agiye gukodesha. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni uko nanone dusaba abakodesha ko nabo ni benshi muri uyu mujyi uko abatunze amazu yabo ni bake cyane nabo turabasaba kujya bubahiriza amasezerano ibikuye mu masezerano y'ubukode. Hanyuma hagira icyo abantu batumvikanaho bakakiganira mu buryo mu bwumvikane kuruta uko bahuruza inzego nk'uku ahantu bakajya mu nkiko abantu bakajya mu manza bitari ngombwa. Umunyamategeko wa Apotre Mutabazi twongeye kuganira nawe atubwira ko batanyuzwe n'iki cyemezo cyo kwicurugi bakarwinjiramo bagasohora ibi bintu ngo kuko icyifuzo cya Mutabazi cyari giteye gityo. We yifuzaga ko bazafungura nyuma tukakorana amasezerano ariko ko nababwiye na mbere umuturage ku isonga umunyamabanga nshingwabikorwa nyuma yo kumva impande zombi yifuje ko ikibazo kirara gikemutse mu gukemurwa rero twemera ko bagomba gukingura hishwe urugi mwari muhari tujyamo twandukura ibintu birimo byose ubu ndabibonye mu izina ry'umpagarariye rero nkumva ikibazo gikemutse kandi neza yuko uwo twaye dufitiye inzu turayimushyikirije imbere y'ubuyobozi ku neza umwenda tugiye kureba uburyo tumwishyura nk'uko twabyemenyejweho mu byiciro bibiri. BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo Ndindahiro Valence Papi.